twirengagije inkuru ziri gucicikana za meya w'akarere ka Nyanza ku mbuga nkoranyambaga hakomeje gucicikana inkuru ya Element L ndetse na Bruce Melody na 155 AM muri rusange. Inkuru rero iri gucicikana kuri iyi mihanda ikabivuga ko uyu Element L yakoze igisa nko kwihenura kuri 155 AM ndetse no kuri Bruce Melody muri rusange. Mumfashe tubyinjiranemo neza. Ndagusuhuje cyane kandi nkwifurije kumererwa neza aho uherereye hose, waba uri mu Rwanda cyangwa se uri hanze yarwo. Nkwifurije gukomeza kugubwa neza cyane, nkwifurije kugira ngo amahoro y'Imana akomeze abane nawe mu byo ukora bya buri munsi, mu kazi ukora kagiye gatandukanye. Nkwifurije kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza cyane. Nyamuneka rero mu minsi ishize nibwo abantu ku mbuga nkoranyambaga bakomezaga kujya bibaza bakiri mu rujijo bavuga bati se uyu Element L yaba yaravuye muri 155 AM, kubera ko hari bimwe mu bintu byinshi byabigaragazaga ko Element L nyine atari muri iyi label, kubera ko hari ibyo bakoraga, ibikorwa bitandukanye bagendaga bakora ugasanga uyu muhanzi ndetse akaba n'umuproducer Element L ntabwo yabigaragayemo. Abantu benshi bakomeje kubyibaza, itangazamakuru rigenda ribyandikaho bavuga bati uyu muproducer ashobora kuba yarasezeye muri iyi label ya 155 AM, ariko mu by'ukuri ntabwo amasezerano ya Element L ararangira. Amakuru hari none avuga ko rero uyu muproducer yinjiye muri iyi label ku itariki 28 z'ukwa 12 2022, hanyuma asinyamo amasezerano y'imyaka 3. Urumva ko iyo myaka 3 iraza kurangira muri uyu mwaka wa 2025 muri uku kwezi kwa 12. Inkuru hari rero iravuga iti uyu Element L yanze gusinya andi masezerano y'indi myaka ikurikiyeho, nkuko bari barabyumvikanye bavuga bati nibigenda neza tuzasinya andi masezerano nyuma yuko imyaka 3 irangiye. Bari kumuciringisha bakamubwira bati Element L uraza kuza dusinyane amasezerano y'indi myaka. Aravuga ati reka ntabwo ndongera gukorana na 155 AM bitewe nuko hari aho maze kwigeza. Murabizi ko rero label ya 155 AM n'ubundi nubwo ari ya Coach Gael bisa nkaho ari Bruce Melody yobora, kuko niyo muntu mukuru twavuga kurimo, ari nayo muntu nakomeye, ni nayo muntu ukora ibikorwa bigiye bitandukanye by'amafaranga menshi. Hanyuma rero urabona uyu mupeti Element L yaraje ajya muri label ya 155 AM ari kumwe nyine na Bruce Melody, kandi muranabizi ko Element L ajya kumenyekana ari Bruce Melody watumye abantu bamumenye cyane, amukorera indirimbo ya mbere Hands Up mu mwaka wa 2020. Element L akaza guhita twika. Noneho kuri ubu ngo Element L nta nubwo avuga ko Bruce Melody ari umuntu wagize uruhare mu gutuma amenyekana, avuga ko n'ubundi niyo atazagura nawe yari buzamenyekane. Kandi ko kunabyumvise neza ushobora kumva ko ari byo bitewe n'uburyo Element L nawe afite impano, azi kuririmba neza ndetse azi no guproducinga neza, nuko yagiriwe amahirwe yo guhura na Bruce Melody akamukorera indirimbo, iyo ndirimbo igahita hitinga bigatuma abantu benshi bamumenya kuri iyi mihanda. Ariko n'ubundi Element L bitewe n'uburyo yarashoboye, bitewe n'uburyo n'ubungu bashoboye nyine, ntabwo mpamya neza ko atari kuba yaramenyekanye nkuko nawe abyivugira. Impamvu ikomeye cyane rero utumye uyu Element L asezera 155 AM akavuga ati murekera aho ngaho mugumane ibyanyu hanyuma nanjye reka ngiye kwikorera ibyanjye, ni impamvu nyinshi zigiye zitandukanye zirimo izo tugiye kugarukaho. Amasezerano Element L yagiranye na 155 AM ubwo bajyaga gusinya nyine bari bamvikanye ko ibikorwa byose azajya akora bigiye bitandukanye azajya afataho 40% ku mafaranga yinjije, hanyuma 155 AM igatwara 60%. Ubwo urabyumva neza nyine nkuko kuri imihanda bajya bavuga bati Element L akorera indirimbo miliyoni, urumva nyine akorera production akora indirimbo miliyoni, ubwo urumva yakoze iyo ndirimbo atwara 400, hanyuma 155 AM igatwara 600. Uyu muproducer kandi yasinye ko agomba kujya akora amasaha 40 mu cyumweru, ubwo ni amasaha 8 ku munsi. Ayo masaha 8 ku munsi akajya yamara ari gukora muri 155 AM, hanyuma byibuze ngo agakora indirimbo 7 mu kwezi. Akorera abahanzi bagiye batandukanye indirimbo 7 mu kwezi muri 155 AM. Ubwo ukakora izo ndirimbo nyine ni nako n'amafaranga nyine yinjije kwa kundi bari buze guhita batwaraho ya 40, yari buze gutatwaraho ya 40, hanyuma ya 60 isigaye 155 AM ize kuba iyatwara. Ibi ngibi Element rero yarabirebye arabyitegereza aravuga ati ibi ntago bigomba gushobora gukomeza kubaho, kandi mu by'ukuri nanjye maze kugiraho nigeza nakabaye nanjye ngenda nkagura ibyuma runaka ngategura neza ibintu nanjye ngashinga label yanjye.
indi mpamvu ikomeye cyane itumye uyu muhanzi ndetse akaba n'umuproducer Element L ava muri 155 AM ni impamvu y'uburyo bakoramo indirimbo zigiye zitandukanye. Sasa ubundi Element L ajya gusinya amasezerano muri 155 AM yagiye gusinya nk'umuproducer, ntabwo yigeze asinya nk'umuhanzi. Hanyuma rero wakibaza uti ase akimara kuki yarasinya nk'umuproducer hanyuma akajya no kuririmba kandi yarasinye nk'umuproducer. Akimara kugeramo rero baje gusanga nyine Element L nyine no kuririmba bishoboye kuko yari yashyize hanze indirimbo yise Kashe. Hanyuma rero baza kubiganira baravuga bati noneho wanaririmba tukagufasha no mu kuririmba, ariko amasezerano yo ntabwo yari yanditse. Barabyumvikana bati noneho sasa waririmba nta kibazo tugashyira dushoramo umufungo mu mashusho muri video, ariko mu mashusho y'indirimbo hakajya hazamo ibirango bya 155 AM. Tutibagiye ko kandi no muri za ndirimbo zose twavuze hagomba kuba harimo jingo ya 155 AM. Baje kujya bumvikana rero ubwo Element L yaje guhita akora indirimbo Fou de Toi, hanyuma bakaza gushora umufungo wa hatari rwose, akongera agakora na Mirere bivuga ko nawe bashoyemo agera kuri miliyoni 32 muri video ya Mirere. Hanyuma rero Coach Gael murabizi ko ari we boss wabo yaje gutera umubare abona yashoye amafaranga menshi cyane muri ibi bintu bya music. Yaretse business zindi yakoraga arangije araza ashora amafaranga menshi cyane mu muziki. Tegeza nayo kumanaginga umuntu nka Kenny Soul, kumanaginga Element, kumanaginga Roscan, kumanaginga Bruce Melody, n'abantu bakomeye cyane, Compressor n'abandi benshi bagiye batandukanye. Coach Gael rero yararebye abona arimo arashora amafaranga menshi cyane mu gufata amashusho y'indirimbo runaka. Nk'ubu ngubu bivugwa ko indirimbo Soul ya Bruce Melody yatwaye miliyoni 60 z'amanyarwanda, Mami ya Roscan igatwara agera kuri miliyoni 30 z'amanyarwanda. Tutibagiye niyo Mirere bavuga ko nawe yatwaye miliyoni 32. Hanyuma Coach Gael rero yaje kureba asanga ntabwo amafaranga arimo aragaruka, ntabwo amafaranga arimo arashora mu muziki muri uko gufata amashusho arimo aragaruka. Nibwo yahise afata umwanzuro avuga ati rero ukuntu ibintu bimeze nta muhanzi n'umwe hano muri iyi label uzongera kujya arenza amadolari 5,000. Ubwo birumvikana, ariko Bruce Melody we ntabwo ibyo ngibyo byamurebaga kuko afatwa nk'umuntu mukuru agomba kujya akoresha amafaranga yose ashaka kubera ko ni kibamba muri iriya label. Hanyuma rero avuga ko nta wundi muhanzi uzongera kujya arenza video y'amadolari 5,000. Ibi ngibi rero byababaje uyu Element L aravuga ati ni gute wambwira ukuntu ngiye kujya nkora video za fake kandi mu by'ukuri jewe naremeye ko dukorana nk'umuhanzi kugira ngo ngiye nkora video za danje. Avuga ati amadolari 5,000 nanjye mfite ubushobozi bwo kuba nayikorera. Niyo mpamvu yese akora iriya ndirimbo yise Tombe akayikora amashusho ari we yikoreye. Bya birango bya 155 AM ntibize kugaragara mu ndirimbo ya Tombe ya Element L. Ibyo birango hakaba haragaragayemo ikirango cya LS Fair. LS Fair rero niyo label Element L ashaka guhita shinga mu mwaka utaha wa 2026. Hanyuma rero Element L baje kumuganiriza bamubwira bati noneho sasa rero reka dusinye amasezerano ya kabiri y'ukuntu ibintu biza kugenda. Baje kumubwira ati dusinye amasezerano ya kabiri, basanga umugabo yarakaye cyane avuga ati wapi ntago biri bushoboke. Jewe murambwira ngo nsinye amasezerano ya kabiri kandi mutagomba kunkorera ibyo nshaka, mutagomba kunkorera ishusho nshaka nk'ibyo naje nkurikiye nyine ntagiri kubibona kandi nanjye araho maze kwigeza, ngomba nanjye kuba nagenda. Hanyuma namara kugenda nkashaka ukuntu nanjye nyine nishingira label yanjye nka producing indirimbo, hanyuma ngafasha n'abahanzi nanjye ubushobozi ubu ngubu maze kubugira. Icyo abantu bari gufata rero ngo nko kuba bakwihenura, nko kuba yakwihenura ngakenura kuri 155 AM ngakenura kuri Bruce Melody. Ariko Element nanone tugaza twibukiranya ko hari aka video kari gutrendinga cyane arimo aravuga uburyo ngo na mama ye buriya ngo yamutaye. Yavuze ati na mama wanjye wambyaye naramutaye nkaswe mwebwe, kuba naramutaye ntago bivuze ko mwanze, nuko hari ubwo nagiye gushaka ubuzima nyine, ntabwo tukiri kubana namwe rero mugumaho ngaho, ntago ari uko mbanze ngomba nanjye kujya gushaka ubuzima ngashakira ahandi aho mbona bigenda neza nkabariho njya kuba nanjye nakora kugira ngo ndusheho gutera imbere kurusha uko ndi gutera imbere. Aravuga ko rero amafaranga ahembwa 40% ko yakoreye ari amafaranga make cyane, akwiye kuba yashinga label ye, hanyuma ayo mafaranga asigaye nyine 60% nawe akayafata akayaryaho. Ngayo nguko rero niyo saga iri muri 155 AM. N'ubu ngubu baracyakomeje kumuganiriza, ariko Element L yatsembye aravuga ati ntabwo biraza gukunda, ntabwo ndaza gusinya andi masezerano muri 155 AM.
ibi ngibi byababaje cyane aba muri 155 AM, ndetse kandi ahubwo binashoboka cyane ko ushobora kuza gusanga n'abarimo Loscan ndetse na Kenisol nk'abagiye bakurikiye ahantu hari umufungo nabo bashobora kuza kuba basezera bitewe nuko Coach Gael yavuze ko ataza kongera kurenza amadolari 5,000 bakorera video. Murabizi ko nubundi iyi Rebo niyo yakoraga amashusho ya Danje hano mu gihugu cy'u Rwanda, ubu ngubu wambwira ngo bagiye kujya bakora amashusho nyine nayo ari hasi, ntabwo nabo bashobora kuza kubyihanganira. Reka tubitega amaso tuze kureba ikiraza kuvamo. Ngayo nguko rero, reka duhurire mu bindi biganiro.